Urabyoza cyangwa ntabyo woza? Ntabyo noza. Ako sinjye wandetse. Urebe ko byombo. Ibi uri kubikora uko bijadari ngende gupfa. Ibi byombo urabyoza. Kuri ndakwinginze mbabarira ukama imbere yawe. Hasoni umva rekana nigendera ahubwo. None se umva kubwira akantu kamwe. Umva ubwo wagarutse. Ubundi mpamvu umva Bijou. Nitakubama! Nitakubama! Valora kituzi. Ntabwo nkunda umwana w'utugambo twurira ngo tuntondagiye kugira ku mutwe. Jya umenya aho weretswe cyangwa aho haguruka ujye mu kazi nakubwiye. Cedric, yego sha. Nawe umaze kuba umugabo ujye wiga no kubabarira. Kandi ngiye kuba papa mwiza. Nzanakugura na rya gare wansabaga sha. Riveho hazeho moto. Nayo iveho hazeho imodoka. Cedric, bite ko wicaye hanze izi saha? Kuri hano se? Mama yumva kumwe na wa mugabo nyine yabanza. Yagufungiranye yakwicaza hano hanze? Aline! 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 Tukalme situation dore umwana ari mu mbeho ntabwo njye nari nzi ko ari hano. Ashobora kuba yari yazereye bakamusiga hano ngaho. Biri kumvikana. Nakurangiye n'umukobwa nzi ko uri umuntu usirimutse. Ukifata ukemera ko asiga umwana hanze muri iyi mbeho mu gitondo ariko ibyo byarangiye. Uriya mugabo aramutse andeze bamfunga. Akureze? Cyane. Ndi umugore we usezerano. Mbega uricuza ibyo wakoze? Hano ntabwo mbyicuza. Nanjye ntabwo nshimishijwe no kugusiga. Bizanangora cyane ninagerayo. Nzajya ngutekereza mbura amahoro mbese sinzi. Sinzi n'icyo navuga. Mbabarira, mbabarira. Please, mbabarira. Ikintu cy'ingenzi gihari ni uko undimo. Sibyo? Kugenda rero ukansiga ikindi gikomere. Ntabwo ngiye gupfa. Sibyo? Ahantu ngiye se ngiye no guhunga igihugu. Ndi mu gihugu. Rero kuba ndi mu gihugu turi kumwe. Telefone ibaho. Ariko tuzajya umpamagara nijoro. Oya, ahubwo byose ndabyihorera kugira ngo amahoro. Nimba wahisemo kujya kubaka nyine azongera kukubangamira mu buzima. Wenda tuzahuzwe n'ikindi kintu ariko ukomeze ubane n'umuntu wahisemo. Chéri, bigaragara ko utanankundaga. Ntabwo ari icyo nshatse kuvuga. Nshatse kuvuga iki? Nimba warahisemo ugafata umwanzuro ugatekereza ko umugabo yakora ibyo wamubwiraga arashaka akora, ukumva ko ugomba gusubirayo, nanjye ngomba kugufasha muri ibyo bihe rero. Nkagutera ingabo mu bitugu ugasubirayo neza nta kibazo, hanyuma wazanyenera ukamutuzi ko uvuyeyo ukaza tukibanira. Bitabaye ibyo ngibyo ugakomeza ukagira urugo rwiza. Hari icyo bitwaye? Ntabwo bikubabaje? Ntabwo bimbabaje. Ntabwo birambabaje cyane. Nta n'umwe ko utababaye. Ese kugusiga urumva ari ibintu ngomba kureba gutya nkasekera? Ariko nyine ubwo ko wabihisemo nakora iki kindi? Harya ngo barimutse ra. Wa Jama ntabwo aratukumbuye. Mabuja akazi w'ibihe byose we wino ibihe byose nari ngukumbuye 100%. Karibu muze shama. Umwana cyahindutse ni ibisanzwe usibye akarangi boss ashyizemo ejo bundi gacyari. Hano rwose ibintu biracyari ruzungu da. Apeti kwa byubishyira waryaga iki? Mabuja ngwino ngubite zifatika information none uzanyazo umbwira life uzaza ukuntu zari zimeze. Wanze ushonesheho no. Gahunda ngo nikutse. Naragukumbura. Cyamara kabubwira. Nagukumbura nakabura uko nabigenza. Amakuru ya hano sameza. Ibintu ni uburyohe. Boss asigaye aseka arishimye umugabo aravuga ati jama watetse neza. None mu gitondo agiye ku kazi kwa mbere. Hari ukuntu ambwira akajambo keza akahita gasoresha kuvuga ngo mabuja ari hafi kose none dore ugarutse mu rugo data nkuroneho ibintu ni uburyohe. Nase jama babarumbwiye ko navuye hano turya rimwe mu minsi 3 ubu ngubu iryo nta kibazo. Icyo si ikibazo ubu ni ukurya 5 ku munsi urumva ibintu bikahita bigenda neza. Ubu tuve ko tuzajya turya mu gitondo saa 6 na nimugoroba. Ibyo wibibara ushobora kwibara umunsi ukira uzajya urya mu byibuye kurenza aho ngaho ndabona upeti rwashyize n'imirongo mu mutwe ibintu byagenze neza cyane. Nicyo kibazo ubu urafite none amatabyaye amavuta. None uvanga amamire ntabwo mwaryaga. Twaryaga ariko ubwo tugarutse mu rugo tugiye kujya turya mu gitondo saa 6 nimugoroba ntabwo urabyumva. None gahunda isigaye imeze neza muri uru rugo. Ibyishimo ni byinshi. Ye mibyibuho mufite none ndabona umwana wameze neza wagira avuye kwisura muri nito mu gikopo cya leta. Karibu muri uru rugo. Bose dore mabuja yaje numubona se. Numubona zimeze. Sheri karame twarazindutse. Karibu rero. Karibu. Ndiba byandenze. Ntacyo si uwambwira. Ntabwo nabona icyo navuga. Ndumva meze nk'uri mu nzozi. Oya. I love you. I love you too. Cedric, bite sha? Yamaze kuba ikigabo. Niko. Ntusere, mana we, ari ngukumbuye. Ushobora kubyumva. Sure. Cyane. Mana we, nakumburaga ibi bituza wumva. Oya biryamemo none ntushira ipfa. Ariko nkavuga ngo umunsi umwe. Nzongera ryame mu gituza cyawe tu. Byemeze none nkuri kurota. Uragira ngo ndi kubirota. Ako. Mana imva nkubwire. Nari ngukumbuye noneho. Icyo utazi gahunda yo. Gahunda? Ahubwo se nyine wari muri anenze ukuntu numva mbese nizihiwe. Ndumva ari mama wararaye. Ntabwo wandusha. Ahubwo se umva ikintu ushaka sheri. Afite akantu ushaka gusaba. Bwira ubu ntacyo nakwima. Babarira ninzajya ntaha. Kizasanga wambaye nka twa tuntu cyagiye wari wambaye. Sheri mutuwe. Aya nyine ariko. Sheri ngiye mbese. Twa tuntu. Sheri ngiye rwose pe. Twa tundi tugufi cyagiye wari wambaye. Sheri rwose nawe wabishya ibintu. Ndumva nkuye muri modo neza. Aya sibiremo. Turiya tuntu ngiye rwose natujugunyeyo. Uri kunkomeretsa. Turiya tuntu ibyo naba narakoze byose. Nabitewe nawe. Se ntitwasabanye imbabazi. None se ubigaruye gute? Oya nyine nuko nabonye tukubera. Waratwambaye neza mbona abaye mushya. Siko nakubonye neza nkarabye indimi. Wombwire urumva ndajya kukugurura utundi kandi tw'ubwoko bwose. Ku buryo nzajya ninjira mu cyumba nakubona dutikuyemo ibintu bigahita biba amahwi. Sheri, ega buriya nta muntu usaza mu rukundo. Urukundo nta musaza urubonekamo, nta n'umukecuru. Iyo uri mu rukundo, umusaza umwana mutoya, umukecuru umwana mutoya. Akabura icyago. Ega, ako nari narahombye kukuburasha. Ndiziki. Nari narahombye. Komana burya uri mwiza gutya. Ahubwo se manda tuvuge tubisubire koko wajyaga kunca kubona dufite umugore. Komana afite mbabarira. Ha komana niyo mpamvu rimwe na rimwe abagabo muzahanwa reba kubabaza umugore nk'uyu. Ibyo tubyihorere. Umva icyo rero nshaka kubabwira. Ndashaka kubabwira ko uhereye none buri muntu wese uri hano agomba kubaha amategeko n'amabwiriza muri uru rugo. Cyane rwose birumvikana. Bivuze iki rero? Aline niwe nyiri rugo utazubaha amategeko yiwe. Muri kunyumva Bijou? Cyane koko. Ari rwose. Niweho madamu muri iyi nzu kandi nanjye ndabishyigikiye. Buriya n'Imana iba yabihaye umugisha. Bijou agabanya amagambo. Umuntu uzamusuzugura ubwo ngo tuzaba tunyuranyije. Kwenda usuzugura Aline nanjye ntabwo mushaka. Niba uko ubivuze ari byo ni byiza. Alliance nawe wabyumvise? Nabyumvise. Ibyo rwose. Ntabwo rero muri uko kuhesha agaciro ntabwo mama Cedric azajya guhaha hano murimo muri isiga cyangwa murimo muri maki. Ubwo nzajya nzinduka ngiyo pe. Mu gihe amazi yabuze ku munsi ngenda hari. Mu gihe amazi yabuze sinzumve ngo yagiye kwikorera ijerekani muri hano cyangwa ari hano. Mwiza ngo yakwikorera ijerekani akabasa. Sina ngombwa kwirirwana ama envelope ngo agiye kugura utuntu ku muhanda muhari. Iyo ni gasopo mbahaye. Nibyo biri kumvikana. Siko bimeze sheri? Nukuri niko bimeze. Kandi nizere ko nyine nawe baramukazi bawe muzabana neza muzuzuzanya ndabizi ibintu hano byabaye mawe. Ko sha Cedric, ako ga telefone se nabwo urabona atari neza. Ako ngako nakawe nuzajya wumva nkumbuye ndi mu kazi. Ujye uhita umpamagara. Sibyo se sha? Na rya gare naryo ndaza kurikuzanira kandi. Alliance aritonda ngaho rero. Wewe ugiye gutwaye ngaho reka abantu bakuru baganira. Sibyo? Ujye gusura na ba Kadogo se ubu ntiwarubakumbuye sha. Banda. Waba umwanya se mu oya ntacyo mwaba munakoze neza. Ariko nawe ujye umenya iby'abakuru. Hari hano ko nta kintu aba yavuze sha. Amategeko twayumvise kandi tuzayubahiriza. Muzayubahe nibyo. Sibyo se sheri? Kange nanyega nkabura icyabuze ko nari mbikumbuye. Bijou. Bijou. Wambuze? Nakubuze. Nari ndi gutegura nyine ibyo kurya hariya mu kikoni niyo mpamvu natinze kukwitaho. Uzi naguhamagariye se? Ndashaka amata. Wagiye kungurira amata. Ushaka amata? Kumana. None se waretse nkaguha ka boyiro ko ariko nari natetse hariya mu kikoni. None se nkubajije amata mba nkubajije boyiro? None se waguhereza utubuto? Kumana yanjye. Nese ugiye kunyondora kandi? Ahubwo njye nari natekereje ko nimugoroba naza guteka agasombe nkakaguhereza. Kumana nyagasani. Isombe ikunda kurya umuntu wonsa. Kandi Cedric arakuze ntacyo wonka. Isombe ihuriye he n'amata koko ndi kukubwira? Arega ndi kukwakira. Uziko nari gukumbuye buriya. Haryo urashaka iki? Ndashaka amata. Amanyosho. Ariko wa mugore we aho ubera injisho. Aka kanya nguhaye butamwa uyongereho nangenda amazi naragukamuka no kuri izo njaba zawe ibyo bibari byawe hari imyaka iriho nta mwanya mfite nta nisoni wowe umuntu araguhereza intebe yo kwicaraho ukayihagararaho we ntabwo ujya uhindura akanyaro mpinduka iki urajya ngo mpinduke iki umva nkubwire uzi ko usuzugura nk'ubukene umva rero nkubwire Bijou ntabwo ajya ahinduka murandi wa wundi uranyumva neza n'ikindi gihe ndakwiyamye ujye unenya aho weretswe n'undi munsi urahanuma njye urabona ndi Cedric wawe Bijou. Shaka amata ndi inka nkama yanywe. Munyoshko warambyaye ku buryo unyita umukobwa wawe. Reba nyamugore yiteretse nk'ivaze wagira ni itungo tuzabaga tukarya kuri Noheli. Ngo nimuzanire amata nyweye icyaka kiramwica. Reka ngo uru ruhinja se muhira amata kugira ngo rubashe gukura. Erega rero yabonye twicaye imbere musaza wacu twatuje ugira umva turacyari babandi ntabwo twahindutse. Urumva ejo unyumve na wariya nkumva ibiki? Caricara twumva umwamikazi hano. Ntega amatwi mu nyumva.